sibyo okay ibyo nibyo Yesu yangana naho ibaze mugenzi wawe n'urugero akenshi kuna kwa mukifuza umugore wa mugenzi wawe itegeko akubaye bivuga n'ibindi bintu bitandukanye sibyo ibaze mugenzi wawe afite umugore uramwifuje ngo umutware none se ubaye ukunda nkuko wikunda wakwibaza ngo we arasigarane sibyo ya none muri kumwe na Clarisse Uwase ndabiyegereje kuri Shine TV kandi rwose mukomeze mu supporting mukora like share subscribe na comment byose rero nanone kubijyanye n'ibibazo mwagiye mwibaza byinshi byinshi bitandukanye kubijyanye n'ubuntu n'amategeko nanone hari ikibazo cyabajijwe tigiye gusubizwa muri aka kanya nanone twa turi kumwe na Eric Rugazura nk'ibisanzwe rero ndakwiyegereje cyane kandi komeza ufasha abantu muri iyi minsi kandi bigaragara kabisa rero Imana ikuha umugisha cyane ku bibazo tubagenda bibaza rero hari n'ikindi kibazo bibajije kandi icyo kibazo rwose nanjye nakibaza hari ikibazo kijyanye n'amategeko y'Imana uko ari cumi hari umuntu wabajije arabaza ngo se ngo ko Yesu yavuze ngo dukunde Imana n'umutima wacu wose ngo dukunde na mugenzi ngo n'abagenzi bacu ngo aya yandi yose mu ntacyo amazi ese nibyo koko cyangwa sawa urakoze nibyo koko Yesu yavuze ko wakunze Imana n'umutima wose ugakunda n'abagenzi bawe andi mategeko yose waba wayasohoje ataba akikuboshye ntaba akikurebaho reka turusome muri Matayo 22:36 baramubaza bati ni ikibazo bamubajije mwigisha itegeko rikomeye mu mategeko ni iyi nawe arabasubiza ati ukundisha Uwiteka Imana yawe mu mutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'ubwenge bwawe bwose iryo ni ryo tegeko ry'imbere n'irya kabiri rihwanye naryo ngiri ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda muri aya mategeko yombi amategeko yose n'ibyahanuwe niyo yurira ni ukuvuga ngo wakunze Imana ukayikundisha umutima wawe ubwenge bwawe hanyuma ugakunda na mugenzi wawe nk'uko wikunda andi mategeko yose nta bushobozi aba akigufasheho si byo ubundi amategeko yose ni icumi hanyuma amategeko ane ya mbere yigisha ubusabane bw'umuntu n'imana agutegeka kugira ngo usabane n'imana umuremyi wawe hanyuma amategeko atandatu ya nyuma ni amategeko yigisha abantu kugira ngo usabane bonyine ubwabo si byo hanyuma Yesu Kristo icyo yakoze ntabwo yari arondokoranga amategeko yose n'aya ngaya yari afashe uko ari icumi ayakoramo samari ayagira makeya ahita afata ane ya mbere yigisha ubusabane bw'umuntu n'imana ufate ukunze imana n'umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose ayo ngayo ane uzaba uyubahirije hanyuma n'ukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda ayo ngayo atandatu nayo uzaba uyubahirije ok reka nze mbikwerekeho gatoya ijya mbere bavuga ukagira izindi mana mu maso hawe n'ukunda imana n'umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose ntabwo wajya gusenga indi mana kandi ufite gukunda n'umutima wawe n'ubwenge bwawe bwose irindi rikavuga ngo ntukareme igishushanyo kibajwe ntabwo waba ukunda imana yo mu ijuru ngo ugire umwanya wo kujya kurema ibindi bishushanyo si byo ijya gahita ivuga ngo ntukavugire ubusa izina ry'Uwiteka siko nabwo ubaye ukunda imana koko n'umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose n'izina ryayo waryubaha ni imana yawe ntabwo wapfa kuvuga izina ryayo uko wishakiye kuvugira ubusa izina ry'Uwiteka ni nka gutya umuntu usanga n'urugero uhamagaye umuntu uri hehe kuri stage ya hehe maji mazuri shuwa niho uri ngo ni ukuri ko imana iri mu ijuru ni ho ndi ya kuri stage maji mazuri urahira imana iri mu ijuru si byo ni ukuvuga ngo ujye ufata izina ry'Uwiteka mu buntu bw'ubusaza si byo ni ukuvuga ngo nimba ukunda imana n'umutima wose n'ubwenge bwawe bwose izina ryayo hari ibintu tugomba kurizanamo uzubaha izina ryayo bibe serious si byo irya kane ryo ni iry'isabato ndatekereza ko ibiganiro by'isabato twarabikoze bivuga uburyo ki isabato ari umunsi wo kugirana wo kuruhuka hanyuma isabato uretse kuvuga ngo uri kubahiriza isabato wowe ubwawe n'umuhungu wawe ufite umuhungu mu rugo ufite umukobwa uri isabato nta nubwo yari iy'abantu gusa n'amatungo yubahirizaga isabato
nitungo n'urugero ufite ipunda abo bayikoreza ibintu ku isabato nayo yagombaga kubahiriza isabato si byo noneho ubaye warafashe nk'umunyamahanga utari umunyisiraheli ukamujyana iwawe nawe yagombaga kubahiriza isabato nk'umunyamahanga bivuga ngo ibi byose byigishaga uburyo ki wowe n'ibyawe n'ubutunzi bwawe bwose n'abandi bantu bakuri hafi ukwiriye kubaha Uwiteka ayo ni amategeko ane ya mbere yigisha ubusabane bw'umuntu n'imana hanyuma iri tegeko rivuga ngo ukundishe Uwiteka umutima wose n'ubwenge bwawe bwose none se wakunda Uwiteka n'umutima wose n'ubwenge bwawe bwose aya mategeko yandi dusomye ukayica gute si byo nta kuntu wayica si byo Yesu icyo yakoze gusa ni samari yo kuvuga ngo oke nimugira na fellowship nziza n'imana mugakunda n'abantu nk'uko mwikunda Yesu yabonaga ko amategeko icumi twaba twayubahirije yose uko angana hanyuma arebana n'abantu n'aya ngaya si byo amategeko arebana n'abantu n'aya ngaya ritangira ngo wubahe so na nyoko itegeko rya gatanu wubahe so na nyoko si byo oke uretse kububaha bisaba kubanza kubakunda ukunda nyoko na so nk'uko wikunda ikizakubuza kububaha ni iki si byo iyi ni ndivuga ngo ntukice ireba umukica mbese umuntu ukunda wamwica ukunda umuntu nk'uko wikunda ntiwamwica si byo niba wumva ugasambana si byo oke gusambana si ikimenyetso cy'urukundo ni ikimenyetso kigari si byo niba wumva ntukibe si byo ukunda umuntu ntiwamwiba niba wumva ntugashinje mugenzi wawe ibinyoma urugero nk'abantu babiri barimo ntibari kumvikana neza bakakurarika ngo ujye kumuhamya ibintu nawe utazi si byo ubaye uwo muntu umukunda nk'uko wikunda iyo kese ntiwayivangamo si byo irindi rivuga ngo ntukifuze ibya mugenzi wawe umugore we inzu ye umuja we inka ye indogobe ye ni ukuvuga ngo oke umugenzi wawe afite umugore wenda wowe ntawe ufite cyangwa se afite inka nziza afite ibintu byiza samutayimu kurusha si byo kumva ko ubyifuje ngo bibe ibyawe kubyifuza ngo nawe ubigere si ikibazo ikibazo ni ukwifuza ngo bimuveho bikujyeho icyo kintu abantu bajya bakibumva nabi si byo sometimes wenda kuba wakwifuza ikintu kiza ngo nawe ukigire bakumva ko icyo si icyaha kwifuza ibya mugenzi wawe ni ukuvuga nubwo ari umugore wa mugenzi wawe bati umugore wa mugenzi wawe ukuntu ameze iyaba yarabaye uwanjye si byo oke ibyo ni byo Yesu yangaga noneho ibaze mugenzi wawe ni urugero akenshi ubona ko ntukifuza umugore wa mugenzi wawe ni itegeko ako bari bivuga n'ibindi bintu bitandukanye si byo ibaze mugenzi wawe afite umugore uramwifuje ngo umutware none se ubaye umukunda nk'uko wikunda wakwibaza ngo we arasigarane si byo ya ubaye umukunda nk'uko wikunda bati nyamara nubwo tukifuza ibintu bya mugenzi wanjye ndetse n'imitwara iwe biragenda ya noneho Yesu Kristo aya mategeko yose uko ari icumi yarayafashe ayazingira muri abiri ayahereza abantu abarayoroheje cyane amategeko ni gutya ameze yego murakoze cyane yego nawe urakoze cyane ndagira ngo uwo muntu yari yabyitiranyije avuga ngo wenda ngo yandi icumi ngo abavuyeho ariko urumva ko Yesu yavuze ko aya yandi yose yuririra kuri ayo wafasha n'abiri aya yandi ashamikiyeho aya yandi ahita yuzura mu gihe wafasha na yonyine wowe ndagira ngo umukunzi wacu yabyumvishije birasobanutse kandi cyane nanjye icyo kibazo ntabwo nari nagisobanukiwe ariko ubu ngubu ndagisobanukiwe cyane urakoze cyane Imana iguhe umugisha rero turabakunda kandi tubifuriza ibyiza gusa rero nibyo bibazo twari dufite nibyo bibazo abantu batubajije dusoza kino kiganiro kandi turashimira abantu benshi bakomeje kutwereka ko bacyumvishije kandi bashaka kukimenyaho byinshi ndetse niyo mpamvu basubije bino bibazo byabo bafite rero mwarakoze cyane naho ubutaha bye